Baravuga ngo icyaha ni gatozi. Niba umubyeyi yarakoze icyaha, si ngombwa ko n'umwana yitwa umunyabyaha, kuko icyo umwana nta ruhare aba yarabigizemo. Ariko muri rusange twese bitugiraho ingaruka. Hari ubuzima tunyuramo, wenda tukaba icyo nakwita victime y'ibyo tutazi. Wenda nkazira ko papa afungiwe ibyaha bya politiki, rubanda, sosiyete ikamfata gutya, nkaba ntashobora kugira inshuti, wenda ngo tubane gutya, dushobora no gutekereza ati: "Reka dukore umushinga uzatubesheho." Handi icyo turatekereza cyose, batubona turi kuvugana, barahita. Mwese abakurikiye Pax TV, Remy News, twongeye kubasuhuza, tubaha ikaze aho muri hose hirya no hino ku isi. Muri uyu mwanya, mu kiganiro cyacu cya none, tukaba turi kumwe n'umusore uri butangire atwibwira, nyuma yo kutwibwira akatubwira ibinyuranye ku buzima yanyuzemo nk'umwe mu bantu bakomoka mu miryango irimo abafunzwe, bafungiwe ibinyuranye. Ariko ubu ngubu uyu we akomoka mu muryango w'umuntu ufunzwe adafungiwe ibya kera cyane, ibya vuba aha ngaha, cyane cyane ku bantu bari mu ruhando cyangwa mu rubuga rwa politiki. Wese umunyapolitike. Impamvu tuganira nawe turaza kwigaruka by'umwihariko ku musozo, ariko tubanje kugira bimwe tuvuga ku mateka anyuranye. Uraho neza? Muraho neza. Amakuru yawe? Amakuru yanjye ni meza. Uratangira wibwira abagukurikiye, ubundi tubone tuganire. Mbere na mbere ndabanza nshimire abakurikiye Pax TV n'abazabona iki kiganiro. Amazina yanjye nitwa Munezero Johnson, nturuka mu karere ka Rubavu, umurenge wa Nyamyumba, akagari ka Rubona. Ndumva ari ibyo, ibindi tuzakomeza. Johnson wo muri Nyamyumba, aho ruguru mu majyaruguru ashyira uburengerazuba bw'u Rwanda. Duhuye nakumenye, menya ko uri umwe mu bafite abantu bafunzwe bazira ibikorwa byabo bya politiki. Umuntu wanyu ufunze n'indi, kugira ngo nawe uteze amatwi bamenye ngo ni uyu kandi bimeze bityo. Umuntu wacu ufunzwe ni papa wanjye witwa Nsaberemye Gratien, ariko nkaba mfite n'undi muvandimwe, umwana twakuranye iwacu mu rugo, nawe ufunzwe, akaba yitwa Mutabazi Alphonse. Hanyuma umubyeyi wawe, ndavuga papa wawe, ajya gufatwa yafashwe ryari, yarakurikiranywe iki? Papa ajya yafashwe mu 2017. Akimara gufatwa ntitwamenye ibyo yari akurikiranwe, kuko twamaze ibyumweru 2 tumushakisha tutazi ahantu ari. Nyuma hashize ibyumweru 2 nibwo batubwiye ko twumvishe ku makuru ko bajyanwe mu rukiko, ko bafashwe ari abantu 11 bo mu ishyaka rya FDU Inkingi. Bivuze ko bamufata ntabwo bamukuye mu rugo, ntabwo ntimuzi n'aho yafatiwe? Papa bamufata bamufatiye ahantu yakoraga, ariko uwo munsi bamufatiyeho aho yakoraga mu karere ka Rutsiro, uwo munsi bamufatiyeho baje babikoreye rimwe, bamwe baje mu rugo abandi bajya kumufata, babikorera isaha imwe, bibera igihe kimwe, ku buryo wenda bamwe batabwira ahandi ngo bimeze gutya. Bivuga ko ntibari bazi niba aherereye mu rugo cyangwa ku kazi, bahagabiye igitero rimwe. Icyo ntekereza cyo, bashobora kuba wenda bari bazi ahari, kuko mu rugo icyo bakoze barasatse, bakoze ikintu gusaka, nibyo bakoze iwacu. Noneho ku kazi aho yakoraga aba ariho bamufatira. Hari nko mu masaha angahe? Sinabimenye neza kuko nari ndi ku ishuri, ariko nabyumvise ko bamufashe umunsi ukurikiyeho, nibwo nabyumvise ko byangezeho ndi ku ishuri. Bamutwara bamu 2017 nk'uko bivuze, hari abaje gusaka mu rugo, bakubwiye ko abasatse mu rugo batwaye iki? Nageze mu rugo bikimara kuba, nabimenye mu gitondo ndi ku ishuri, mpita njya mu rugo. Ngeze mu rugo nasanze ibitabo babisandaguje, ibintu byose biri ahantu hatandukanye. Icyo bashakaga, ngo bashakaga kureba ko nta mbunda zirimo, Kuko nta mbunda ziri iwacu mu rugo, ngo n'impapuro wenda ziriho amakuru, sinzi, wenda ntawamenya ibyo bashakaga. Izo mpapuro basandaguje imbunda bakazishakira hagati y'impapuro se? Bagiye mu bitabo, kuko papa wanjye yari umwarimu, yari afite ibitabo byinshi. Bagiye mu bitabo, bajya kuri plafond, bajya muri toilette, basandaguza ahantu hose, ariko aho batinze cyane ni mu mpapuro. Birasanzwe cyane ko impapuro bazibandaho, ibyo biramenyerewe, birazwi. Hanyuma uretse impapuro n'ibindi basandaguje, nta kintu bangije, ntacyo bateruye kino bagitware? Ntacyo bangije, nta n'icyo batwaye. Ese ko bisanzwe bizwi ko abantu bari mu mitwe ya politiki, mu mashyaka ya politiki, wari uvuze ko nyuma y'ibyumweru 2 mutazi irengero rye, mutazi aho yagiye, ariko mwari muzi ko yatwawe n'abapolisi? Cyangwa bari bambaye sivile? Bari tubizi, baje bambaye igipolisi n'abagiye kumufata batubwiye ko abantu batuye abanyeshuri n'abahatuye batubwiye ko habanje abantu bambaye sivile, noneho abambaye imyenda uniforme bagerayo nyuma. None ko mwari muzi ko yatwawe n'abantu bo mu nzego za leta zizwi, kuki mutabaririje? Twarabaririje. Hehe? Twarashakishije cyane. Icyo gihe nari ndi ku ishuri, ariko mu rugo bamaze ibyumweru 2 bashakisha hano i Kigali. Bageze kuri CID Komeza. Bageze kuri CID, bajya kuri gereza ya Mageragere, bajya i Gikondo, hose bababwira ko uwo muntu ntawe uhari. Mu rugo bo bababwiraga yuko umuntu papa wacu nyine yazanywe, yafashwe n'abapolisi. Aho twabazaga hose batubwiraga ko ngo ubwo ababatwaye igihe nikigera bazamuzana. Hanyuma bisanzwe bizwi ko abantu mu miryango ifite ababo bari muri politiki nayo ikunze gukurikiranwa, ndetse ntihafungwe cyangwa hafatwe umwe, ahubwo hagafatwa benshi, hagafungwa benshi, cyangwa se n'abadafunzwe ugasanga baburabuzwa badafite amahwemo. Nta wundi muntu umwe, babiri cyangwa se benshi mu muryango wanyu wigeze akurikiranwa ku mpamvu za papa wawe wari ufungiwe politiki? Ibyo ngibyo byo birahari, kuko iwacu mu rugo turi abana 7, ariko twari dufite undi muhungu papa yari yarazanye iwacu, aba mu rugo tubana, amufata nk'umuvandimwe, nawe arafunze ubu ngubu. Yafunzwe ryari, ate, habaye iki? We yafunzwe mu minsi ishize, mu mezi ashize. Hari habaye iki? Ni umwe mu bafashwe bavuga ko ngo basomye igitabo cy'ukuntu umuntu yahirika ubutegetsi. Abasomye igitabo bafunzwe mu kwezi kwa 10 umwaka wa 2021. Ni umwe muri abo ngabo. Abo bo ntabwo bari no mu ishyaka FDU, bari mu rindi ryitwa Dalfa Umurinzi. We yari umurwanashyaka wa Dalfa Umurinzi, nyuma baza kumutwara, ariko ntabwo bamutwaye aba mu rugo kuko we yari yarashatse. Nyuma rero y'uko bamaze kumutwara, nyuma baragarutse baza iwacu mu rugo, batubwira ko bageze mu rugo ntibahadusanga. Nyuma umuyobozi witwa Sedo, ni Sedo w'akagari, ahamagara mushiki wanjye, aramubwira uti turi hehe? Amaze kumubaza aramubwira uti turi mu murima, ko twagushakaga ngo tuguhe akazi, ngo kandi akazi tugiye gutanga turagaha abantu bafite mashini. Mu by'ukuri icyo gihe mushiki wanjye yagize ubwoba, kubera ko bari bamaze gutwara umuntu wakuriye iwacu twakoranye nk'umuvandimwe. Mushiki wacu nyine yahise agira ubwoba, kuko natwe ntitwiyumvishaga ukuntu bashobora kuza bagahamagara umuntu utarigeze asaba akazi, bakamubwira ko agomba kuza bakamuha akazi, kandi ko agomba kugenda atwaye mashini. Nyuma rero tumaze kubyumva, naravuze uti nk'umuhungu mukuru iwacu, naravuze uti reka ngende, mwebwe mushake uko muba mugiye, noneho ngende ngere mu rugo ndebe ukuntu bimeze. Nageze mu rugo nsanga nta bantu bahari, imodoka itagihari. Ariko kubera ko uwo sedo yari yaduhamagaye atubwiye ati uradusanga ku ivuriro rituye hafi yo mu rugo, ndavuga uti wenda reka ngereho koko menye neza ko ibyo yavugaga ari byo. Nibwo nahageze, mpageze nsanga ntawe uhari. Ariko abantu bakomeza kutubwira ko hari abantu bazengurutse mu rugo kandi bakanga ko hagira umuntu uhagera. Nahise ngenda njya ku kagari. Icyo gihe nagezeyo nsangayo gitifu w'akagari, nakomanga muri biro ndicara, ndamubwira ati mfite ikibazo kandi ikibazo cyanjye kiri kuba nonaha. Gitifu arambaza uti ikibazo ufite ni ikihe? Ndamubwira uti iwacu mu rugo hazengurutswe n'abayobozi ngo kandi bari kwanga ko abantu bahagera, ndahageze nsanga bagiye ariko abantu baduhamagaye babitubwira. Gitifu arambaza ati ese ni gute ushobora kugira ikibazo kubera ko wumvishe ko abayobozi baje kuzenguruka iwacu? Naramubwiye uti ni ibisanzwe turabimenyereye. Ndamubwira ati usibye n'uko abayobozi baza kuzenguruka iwacu cyangwa abantu tutazi, nagiye mbona kenshi n'abasirikare baza iwacu kuhazenguruka. Kuri ibyo mubwira ko numva ko ari ikibazo ko baza iwacu ntibanabitubwire, barangiza bakagenda ntibabwire ba nyir'urugo nyine ko banahageze. Gitifu arambaza uti se ko ibyo bintu ntari kubyumva bimeze gute, nsobanurira neza. Ndamubwira uti hari umuyobozi witwa Sedo ukora hano. Waba uzi amazina yasanzwe? Ntabwo nzi amazina yasanzwe kuko aribwo nari nkiva ku ishuri, sinigeze menya amazina ye, sinigeze nshaka no kuyamenya kuko sinigeze mpabwa n'umwanya wo kuyamenya. Ariko mushiki wanjye yari amuzi uwo nguwo wamuhamagaye, aravuga ati yitwa Sedo ni umuyobozi ukora hano. Mbwira gitifu ati hano hari umuyobozi uhamagaye mushiki wanjye amubwira ko bari gutanga akazi kandi batubwiye, abantu batubwiye ko ari abayobozi bageze mu rugo, ese uwo Sedo ntabwo yaba yageze iwacu? Gitifu aramuhamagara, amaze kumuhamagara uwo Sedo aramubwira uti nashakaga ko antiza mashini. Uwo Sedo yabanje guhakana ko yahageze, aravuga ati sinigeze ahagera ngo ndi mu Gasiza, sinigeze ngera ku Kabeza. Nyuma ndamubwira se ntiwahamagaye uvuga ko ushaka mashini? Aravuga ati namuhamagaye ngo antize mashini. Ndamubaza se uvuga umubaza ngo ari he, si uko wari ugeze mu rugo umaze kumubura? Nyuma gitifu yahise asohoka hanze, anyaka telefone aragenda bavugana hanze, asohotse ahita afunga umuryango. Kuki yakwatse telefone yawe? Oya, ni iye yari yanije ngo mvugane n'uwo Sedo. Okay. Asohotse hanze gitifu bavuganye kuri telefone, yinjiye ahita afunga umuryango w'akagari. Amaze gufunga umuryango abapolisi baraza, ariko bambaye sevire, haje abantu bambaye sevire. Hazamo harimo umusore muto muto, araza gitifu abona gufungura, ahita ambwira uti wowe ndagushaka. Abwira gitifu turi kumwe uyu nguyu ndamushaka. Ndamubaza uturinde ko nakuzi, ambwira ati ndi komanda. Ngo ntabwo unzi? Ndavuga ati ntabwo nkuzi. Icyo gihe tutaravugana amagambo menshi ari ibyo tumaze kuvugana, yahise anyambika amapingu. Aransohora anjyana mu modoka yari ihagaze hanze ku kagari. Atakubwiye icyo ntacyo yari abwiye. We yaravuze uti uyu muntu ndamushaka, ndamubaza uturinde ndi komanda, ngo ntabwo nzi. Ndavuga ati ntabwo nkuzi. Ahita anyambika amapingu aransohora anjyana mu modoka ya Vigo y'umweru yari iparitse aho hanze. Tugezemo ankuramo amapingu, arambwira uti dufite amakuru ko hari umuntu waraye iwanyu kandi ko mwari muri kumwe mu murima ahantu wari uri, ngo ni umugore ngo wibye urumogi, wacoye urumogi ariko atuye muri Rutsiro, dufite amakuru ko ari kumwe na mushiki wawe. Icyo gihe nkimara kubyumva numva ko nta n'ikibazo mfite, naragiye ndavuga ati nta kibazo, turagenda ahantu narindi hariyo abandi bantu, nibakubwira ko umuntu unyeretse adahari urandeka ngende, kuko yaranyeretse ifoto y'umugore mbona ntamuzi. Turagenda tugezeyo kuko hari aho twageze bisa naho duparika imodoka tuyivamo tugenda n'amaguru. Ariko icyo gihe twari turi kumwe n'abandi bagabo batatu, hari harimo uwambaye ikote n'abandi bambaye amashati bisanzwe ariko ntabazi, nabo sinari mbazi. Tugeze aho twari turi mu murima, aho abo b'iwacu bari bagiye, mushiki wanjye n'uwo murumuna wanjye, babaza abaturage bari bahari, barabwira se uyu muntu mwamubonye hano? Yagiye kubereka ifoto. Mbere yuko abereka ifoto, ndavuga ati: "Ifoto ugiye kubereka, yibereke turi kumwe, turebe koko ko umuntu wanyeretse ari we ugiye kubereka." Arangije aravuga ati, ahita ambwira nabi ati: "Ifoto ntabwo ari ngombwa." Ndabwira ati: "Nta kibazo, yibereke turi kumwe, cyangwa ubereke ifoto y'uwo mushiki wanjye n'uwo murumuna wanjye, nyiguhereze uyibereke, bavuge ko abo bantu aribo bari bari aha. Wenda nibakubwira ko aribo bari bari aha, urandeka ngende." Nyuma amaze kubabaza gutyo, ahita avuga ngo abari bari aha banyuze he? Abaturage babereka aho bari bari. Ahita abwira n'umujinya ati: "Tugende tubakurikire." Ndamubwira ati: "Sinakwiruka kuri bene mama, kandi nari nzi ko uje gushaka ntawe uhari." Nibwo yahise arakara cyane. Icyo gihe yankubise urushyi, arambwira ati: "Noneho jya imbere tugende." Turagenda, kubera ko twari turi gusarura soya. Ndamubwira: "Se nta kuntu wareka nkashaka umuntu ufata izi soya akazitwara iwacu, nyuma bakaza kumwishyura?" Arabyanga, aransunika. Ndamubwira: "Se ninzibura urazinyishyura?" Arambwira ati: "Nta kibazo." Abo bari bari kumwe nibo bahise bamubwira ati: "Mureke ashake umuntu uzitwara." Ubwo nashatse umuntu uzitwara, azimubwira aho azigeza iwacu baze kumwishyura. Nyuma tugeze ku modoka, nagiye mubwira, naramubwiye ati: "Se ko umfashe ukanjyana, ibyo twari twumvikanye ukabirengaho, bitewe n'iki?" Akambwira uti: "Gabanya amagambo." Nyuma Uwo ari tugeze wundi wakwiye kuri komanda. Ayo komanda wa polisi station ya Nyamyumba. Tuhageze ku modoka, nanga kwinjira. Ndavuga: "Se ugiye kuntwara he, kandi nari nzi ko uwo washakaga wamubuze, twe twumvikanye, unjyanye?" Arambwira uti: "Ceceka." Yahise afata, yari afite amapingu, ayankubita mu mutwe. Maze kuyankubita mu mutwe, nsa naho, urabona iyo umuntu ari kugukubita, kugira ngo adakomeza kugukubita, nafashe amaboko nsa n'umusunitse kugira ngo adakomeza kunkubita amapingu, kuko nari nambaye amapingu, akankubita andi yari afite mu mutwe. Ararakara cyane, yanyinjiza mu modoka ari kunkubita. Turi kugenda, turi muri iyo modoka, nahuye na murumuna wa papa wanjye, ariko ari hanze, kubera ko nzi ko wenda uko batwaye papa narabyumvise, wenda nuko batwara abandi bose nzi. Ubwo bari bamutwaye bate? Bamutwaye bamupfutse mu mutwe, kandi nyine nawe bamutwara mu modoka gutyo. Noneho kugira ngo Ariko we ntabwo bari bagupfutse? Hmm? Njye ntabwo bari bamfutse, ariko kugira ngo ntagenda, nahise nkubita ku idirishya ry'imodoka, nkubitaho cyane kugira ngo murumuna wa papa wanjye amenye ko ariho bantwariye. Bahita bamfata bose uko bari bicaye aho ngaho. Hari uwari urimo wambaye iniforume, antunga imbunda, aravuga ati: "Ceceka." Nyuma turaceceka, turagenda. Ariko icyo gihe cyose nubwo Uwo murumuna wa papa ntabwo yigeze abimenya ko? Yarabimenye, yahise abyumva, kuko yaraje ariyo mpamvu, kuko yari yumvise bankuye ku kagari, amenya amakuru ko banjyanye, nawe aza akurikiranye uko bimeze. Aje gukurikirana uko bimeze. Ibyo byose nubwo byabaga, bakankubita gutyo, nari ndi guseka, kuko nabonaga ari ibintu bintunguye, numvaga ibintu ndimo byose ntabizi. Nyuma nibwo twageze ahantu, ndavuga ati: "N'ubundi nitugera iwacu, kubera ko kugera ku kagari unyura iwacu, ndongera nkomange abantu bumve ko n'ubundi munjyanye." Tuhageze, cyakora nari nabivuze ariko sinigeze mbikora, turakomeza. Tugeze ku kagari, araparika, ahita avuga ati ngo n'ubundi uyu muginga ngo ntabwo twamushyira hano ku kagari. Barakomeza baranjyana. Tugeze kuri sitasiyo ya polisi, arafungura, anyinjiza ahantu. Sitasiyo ya polisi ya Nyamyumba? Ya Nyamyumba. Ninjiramo, cyakora cyo narahageze nsangamo abantu twiganye. Ngerayo ndababwira uti: "Se ko muri hano?" Turaganira, bamfashije kwiyakira aho ngaho narindi. Bababwira ko bakurikiranyweho ikibaho? Bo ni umuntu wari warabafungishije kubera ko ngo bamwibye amabuye y'agaciro. Noneho uwo muntu akababwira uti: "Mwemere ko mwayibye, buri muntu nzagende mukata 200,000 ku mushahara we, ngende ajya akora mukata, noneho amakosa yanyu arangire." Bo Bakoraga bakabyanga. mu bucukuzi? Bacukuraga mu y'agaciro. Bo nyine bakabyanga. Babyangaga kubera ko bagomba kuyatakaza cyangwa kubera ko babeshyerwaga? Barabeshewe. Kuko uko twavuganye barabeshewe, bari barabeshewe, kuko umuntu wari warabafungishije yakundaga kuza kubareba cyane, abasaba ko bakwemera amakosa. Munsi noneho mbere yuko banyinjiza aho ngaho, babanje kunyicaza muri sale. Ndavuga uti wenda bagiye kumbaza ntitahire, bambaza ibyo ngibyo ntahe. Icyo gihe mama wanjye twe twagize ibibazo, twapfishije inshuti ya papa, ni umuntu wabanye na papa amubanira neza n'igihe yari afunzwe, cyane ko banyuranye muri byinshi, kuko hari igihe kigeze kuba haza umusirikare ahantu dutuye avuga ko papa n'uwo mugabo yitwaga Turinabo Maximien ko azabarasa, abivuga mu nama. Ninde wabwiye ko azabarasa? Ni umusirikare wabivuze. Waba uvuze amazina ye? Amazina ye ntayo mfite, ariko mfite hari ibaruwa papa yanditse, narayibonye ndayifite, yandika avuga ko hari umusirikare wavuze ko azamurasa. Yayanditse yishinganisha kuri rwego. Hariho na kashe ya RDF yatanze ku buyobozi bwa RDF. Muri iyo nyumba muri Rubavu? Oya, hariho n'uzi RDF ku cyicaro cya RDF. Cya RDF i Kigali? Kuri headquarters. Icyo gihe mama yari yagiye gufasha inshuti ya papa yari imaze iminsi yitabye Imana, yitwaga Turinabo Maximien. Hashize iminsi mike nawe yitabye Imana, umwana we nawe yahise yitaba Imana wabaga muri Mozambique. Nyuma rero mama niho yari ari kubafata mu mugongo, ariko ni hafi y'aho ngaho narindi. Aho wari ufungiye? Bamubwira ko hari umwana we batwaye nyine bafunze. Mama ntabwo yatekereje ko ari njyewe, ahubwo yatekereje ko ari murumuna wanjye. Araza ahageze aravuga ati mwandeka nkahura n'umwana wanjye, barabyanga. Arabaza se ni uwuhe? Mumbwire uwo ari we menye uwo mwatwaye kuko sinzi uwo mwatwaye. Barabyanga. Mama arababwira ati noneho ni umwana niwe ufite urufunguzo, mumubwire amurufunguzo. Komanda yaraje araza ambwira ati nguzane urufunguzo. Ntekereza ko wenda bashaka urufunguzo kugira ngo wenda bajye mu rugo gusaka kugira ute wenda. Ndavuga uti wamubwiye akaza nkarumuha, arabyanga. Ndangije mbonye nta kundi ndarumuhereza. Ariko muri icyo gihe nari nicaye muri iyo sale, hari umugabo wari urimo muri abo bagabo bari bazanye n'uwo komanda bamufatanye. Ndamubaza se nawe uhohotera abantu, kuko nabonaga ari umuntu witonze. Ndamubaza se nawe uhohotera abantu koko, ubwo mugiye kundenganya? Ahita akuramo imbunda ya pistori arayinyereka ati ngo reba, ngo reba, ngo ntabwo turi kukurenganya, ngo niwe wabiteye, ngo washatse gufunga umutwe. Ndavuga se ko twe twumvikanye, nyuma mugakomeza kunzana, nari nafunze umutwe gute? Byageze nyuma baragenda babwira mama ngo twashakaga, ngo turashaka ngo uzane uwo mukobwa wawe turebe neza ko atari we dushaka. Nyuma barangije banshira muri kasho. Kasho rero niho nagezemo muriramo n'abo bantu n'ubundi nasanzemo abana nzi batuye aho ngaho iwacu dutuye. Narayemo ijoro rimwe, mu gitondo baradusohora. Ariko komanda yaraje ntegereje ko abyuka, ndamubaza ati komanda ndazira iki? Ko ndi hano ndazira iki? Arambwira ati ngo uramfata mu mashinga. Ndavuga se ko wanzanye uvuga ko nanze gutanga amakuru y'umuntu watwaye urumogi, nabwo nakubaza ukambwira ati ngo ngabanye amagambo, bihindutse gute ko nagufasha amashinga? Aravuga ati ceceka uraza kubibona. Baraje baradusohora twese batwambika amapingu. Ndavuga ati wenda ubwo ngiye kuri sitasiyo ya polisi i Gisenyi, wenda tugiye kwisobanura, nisobanure niba ndi uwo guhanwa mpanwe cyangwa simpanwe. Turagenda, hari harimo n'abandi benshi bari bari muri iyo sitasiyo, twese baradutwara. Tugeze kuri sitasiyo ya polisi njyewe ntibankuramo n'abandi bantu, ahubwo bongeramo abandi bahita batuzamura ahantu bita Kanzenze, mu kigo cy'inzererezi cyitwa Kanzenze. Sinari mazi. Noneho tukagenda turi muri iyo modoka, twari turi kumwe n'abantu turi kuganira, kuko numvaga ibintu ndimo bimbayeho nkumva ntazi uko nabisobanura. Wari utarabisobanukirwa. Hahandi utekereza ati Mana mfasha iyi modoka yiyubike wenda mbone uko ngenda. Tugezeyo bahise batwikira, nta muntu wemerewe guhagarara aho hantu. Baratubwiye ati, bahise babitubwira ati ahangaha nta muntu wemerewe guhagarara, muce bugufi. Duca bugufi, tugezeyo barafungura turinjira. Ubwo noneho komanda yandika ko dosiye yari yanyanditseho, yanditse ko ndi igisambo, ndi igihazi, igihazi n'igisambo. Ngezemo imbere sinari nzi ngo igihazi ni iki. Narabajije, mbajije barambwira ati igihazi ngo ni igisambo cyananiranye, ngo gitegera abantu mu nzira, ibintu nk'ibyo. Igiharamagara. Barabinsobanurira. Ngezemo mu kwandika nasanze n'umuntu twandika ari umuntu w'iwacu, nawe ufungiye aho ngaho wandika abantu binjiye. Ndabwira se komanda ko yanzanye avuga ko namufashe mu mashingu, nkaba numva ko byari urugomo, bakaba banyise igisambo nkaba ndi igihazi, bimeze bite? Arambwira uti dosiye bakuzanye hano, igipapuro kikuzanye nibyo ngomba kwandika. Barabyandika. Guhera ubwo igihazi muri aho bo barazaga bati ibihazi mumanike, nkamanika. Nsanzemo abana b'iwacu benshi, abana batoya, abasaza bakuru, barambaza uti se kutanywa, kutajya mu tubare, kutari ikirara, kutari umujura, bakuzanye hano gute? Ariko hakabamo n'abandi bahitaga bambwira ati turabizi wa mwana we, tuzi impamvu uri hano, wowe icyo usabwa ni ukwicecekera ukituriza. Ariko nkakomeza kumva ko n'ubundi nshobora gutaha. Umunsi wa mbere urashira, umunsi wa kabiri urashira, komanda aho ngaho Kanzinzi araza arahamagara ba bana nasanze muri sitasiyo ya Burasi ya Nyamyumba aho twari dufungiwe, nabo baradutwaranye baratuzamura. Komanda araza araduhamagara ati Johnson uri he? Geregwari uri he? Eliya uri he? Uwo Eliya we twari twariganye turokoma ahantu nize muri Rutsiro. Turagenda turamwitaba, arangije aravuga aratureba gutya aravuga ati musubire kwicara. Konseye w'aho ngaho niwe wahise atubwira ati mwa bana mwe babaguze, ati hari umuntu wabaguze. Noneho njye mwumva ko babandi n'ubundi bibya bashinjaga ko bibye amabuye, ko ari bo baguze, wenda babaguze, njyewe ko ibyo najyanye aho ngaho wenda ko ari uko komanda yari afitiye umujinya. Nyuma birashira, umunsi wa kabiri urashira, komanda waho aragaruka aravuga ati Johnson ati ndahaguruka. Anjye arambwira ati baza konseye w'aha ngaha igihe ahamaze. Konseye Tehosa aratubwira ati mumaze amezi angahe? Ati mumaze amezi 3. Bujya kwicara. Wa wundi wavuze w'iwanyu. Uwo ni umukonseye waho. Umukonseye si wa wundi uba ukuriye imfungwa nyine? Mo imbere hari uwandikaga abantu imfungwa, niwe mukomoka ku musozi, niwe wari sekreteri. Noneho konseye niwe babajije ati ngo mubwire igihe ahamaze, arabimbwira. Nyuma ndicara, abantu bagakomeza kumbwira ati bakuguze. Nyuma cyakora icyo gihe nari ntariyakira. Nyuma nyine umunsi wa gatatu urashira, umunsi wa kane ugeze ndeba abantu bahari, hari harimo umuntu ngo yari yaribye. Nicyo nicaraga ndi gutekereza bati mana kuko mfunganwe n'umuntu wibye inka ntacyo nakoze. Nyuma ndavuga uti reka nandikwa ko nari maze kubona umukorodinatrice we yaza kutuganiriza cyane, ndavuga ati wenda uyu mumama reka mwandikire azanye. Njya no kwandika abantu barambujije, abandi bumva ko ngo ngiye gutanga amakuru kuko haje umuminisitiri, simwibuka yari na mushya, yari umuminisitiri mushya. Abashinzwe iki? Sinzi ibintu yari ashinzwe, ariko batubwiye ko ari minisitiri. Noneho ahageze, umugabo w'umugore, ni umugore. Ahageze baba nari naravuze ati ngize amahirwe wenda ndababwira ikibazo gihari, gusa sinamenye ko ari minisitiri, ari kumwe n'abayobozi ari benshi barafungura. Ni muri 2021 soje kwiga. Barafungura abagore bari minisitiri w'umuryango, minisitiri muri perezidanse, minisitiri w'uburezi, minisitiri w'iterambere. Noneho arangije barafungura, bafunguye abayobozi ntibinjiramo. Sinzi niba twe twatekereje ko wenda ukuntu hanuka cyangwa inda zirimo ko arizo zatumye banga kwinjiramo. Atubariza mu idirishya se amazi murayabona? Turahakana, turavuga ati nta mazi tubona. Arangije bahita barakomeza baragenda. Bamaze kugenda umuyobozi wa komanda wabo ahita aza ati muravuze ko nta mazi mubona, ngo muraje mumbone, muri abana babi, muri abana babi, ndabakorera igitendo. Noneho badutega saa 11 kuko ari cyo gihe. Yari umuminisitiri, waramubonye umuminisitiri? Naramubonye, baraje baraga noneho Ubyibushye, wirabura? Oya, yari birasa naho yari afite n'inzobe ukuntu. Impamvu ntanamwitayeho cyane, ndaza kukubwira ukuntu twamenye ko ari minisitiri. Nyuma badutegera ku isaha twagiragaho kuri toilette saa 11 za nimugoroba. Abantu batinya gusohoka, baravuga ati: "Njyewe nishake byirangirizeho, sinasohoka bataza kunkura," kuko iyo bashaka gukora ibitendo babikorera hanze, mugenda mwunamye, nta muntu uhagarara. Babambika ipingu muri babiri, mukajya muri toilette muri babiri, umwe akicara undi akavaho gutyo, nyuma mukavamo kandi muba mwiruka cyane. Iyo mugeze hanze rero nibwo ngo babakoreshaga ibitendo byo kubamenya. Icyo gihe ntabwo byabaye, ariko umupolisi wari uri aho hanze aratuganiriza, atubwira ati: "Se mwa bantu mwe, mwagiye kuvuga ko mwagiye kubwira uriya minisitiri ko nta mazi tubaha? Iki kigo ni njye na komanda twacyubatse, dutekereza ko se uriya minisitiri azi ko kidahari? Ati none se ko mwabimubwiye, hari ikamyo y'Inyange yabazaniye hano, mwabonye hari iyo yazanye?" Ngo aratubwira ati: "Sha, ntimukaba abana babi, cyakora cyo twumva ko ibyo tubwiye ari byo, n'ubundi twabwiye ntacyo yadufashije kandi ari we n'ubundi wari ubitubajije." Nyuma batwinjizamo imbere. Noneho ngiye kwandika, abantu bari barimo aho ngaho batekereje ko wenda ngiye kuvuga, bavuze cyane. Iyo nkuru ndumva ikomeje kuba ndende. Byarangiye bite? Waje kuhava ute kugira ngo nyuma ufungurwe? Kuhava, nandikiye uwo coordinatrice wabo, nafashe envelope nkakata neza, bari banzaniyemo amavuta, ndagakata neza, ndamwandikira, mubwira ko ndi umunyeshuri bafatiye mu mukwabu, muhane, mubwira n'iwacu nari nagize amahirwe yo kuvugana n'iwacu, baraje bahera hanze, ariko ntuma abana baba bakora hanze bazana ikarita y'ishuri barayibereka. Baje gucyura ba coordinatrice aravuga ati: "Wa munyeshuri ari?" Ariko bivuze komanda baranyandika kuri lisite y'abari butahe, komanda ankuramo. Ankuyemo baraza baracyura, barasohora, ndasigara. Abantu bose barimo bakambwira ati: "Ko uri umunyeshuri, ko bari bakwanditse, bigiye gute?" Nibo basakuje cyane abari barimo. Haje umuntu wo ku karere wo gucyura, ati: "Uriya ni umunyeshuri," mbona mfite ikarita y'ishuri, bansohora hanze, ndataha. Komanda kuki yakukuragamo kandi wemerewe gutaha? Komanda nyine numvaga ko ashobora kuba ibyo ari gukora yabibwiwe n'undi komanda, akambwira ati: "Wenda uriya Ko babaye umwiteho." abakomanda benshi? Hari komanda wa Kanzenze aho ngaho bari banjyanye, hari na komanda wa sitasiyo ya Nyamyumba. Babandi bagufashe? We wamfashe, ari nawe watumye ngera aho ngaho. Nyuma rero maze kuhava, ngeze mu rugo, uwo komanda yarahasubiye, abajije baramubwira ati: "Johnson yaratashye." Ati: "Kubera iki yatashye?" Ati abwira uwo mukomanda turampemukiye, abwira abantu barimo ko azangarura, ngo ko byanga byakunda nzanamugarura. Ariko ndashima Imana ko ntarasubirayo. Ushimira ko tutarasubira, ariko bajya ngo uruseye ruzanyura, si nkuciye intege, ni ukujya witondera abantu nk'abo, ukirinda ibiguhuza nabo. Kuko kenshi hari igihe mwahura nk'uko wumva gufitiye umujinya ku cyo wavuyemo, akayagusubiza nta yindi mpamvu, ntawe ukwifurije, ariko kubaho no kwirinda no guteganya. Hanyuma nkubaze kuri mushiki wawe, batubwiye ukuntu baje kumuhiga, bavuga ngo hari umuntu wari kumwe nawe ngo wari ufite urumogi. Hari umuntu iwanyu se nibura wigeze anywa ibiyobyabwenge n'umusinywa ibyo by'urumogi? Ntawe na no Hari ababicuruje se? Nta n'uwabicuruje. Baravuze ngo no mu No mu bantu baje kudufata hari harimo umuntu w'iwacu. Nkamubaza ati: "Koko nawe uje gushaka umuntu nk'urumogi iwacu? Ubu wibeshye muza gushakira umuntu w'umunyarumogi iwacu?" Cyakora cyo yanciriye isiri. Uwo muntu we ni n'umuyobozi, wenda simuvuga, yari ari kumwe nabo, yahise ancira isiri. Ashaka kwereka ko ari ku kazi, ko atari uko abibashinja? Oya, we yanyiciye ijisho gusa. Nyine nibyo uvuga ngo ni nk'aho yakweretse ati: "Turi mu kazi, ntabwo ari uko ibyo turimo ariko biri." Hanyuma se umushiki wawe yarafunzwe, yaje gutaha, ari mu rugo, bimeze bite? Umushiki wanjye rero kugeza na n'uyu munsi ntituzi ahantu ari. Cyangwa baramufasha, baramufunga, bamufatiye ahandi? Sinzi, ntitwamenya ahantu ari, ntaraduhamagara, ntaratuvugisha. Niba anafunze, wenda dufite icyizere ko bashobora kuzamugaragaza igihe nikigera, nk'uko na papa byagiye n'ubundi bakamugaragaza kandi bari baraduhishe. Cyangwa baranze kutubwira ko adahari, ko batamufite, nyuma tukamubona. Wavuze ko papa wawe bamufunze bakabagaragaza nyuma y'ibyumweru 2. Babagaragaza bavuze ko bafite iki cyaha? Babagaragaza bavuze ko bashinjwa ubufatanyacyaha mu kurema umutwe witwara gisirikare, kugirira nabi ubutegetsi buriho, kugumura abaturage, no kugambanira igihugu. Babagaragaje Rubavu cyangwa i Kigali? Ni i Kigali babagaragaje. Hanyuma tugana ku musozo, ubu nta mpungenge ufite mu buryo ubayeho, nta bagutera ubwoba, nta bantu b'iwanyu bagiterwa ubwoba cyangwa se bakigendwaho? Ibyo ngibyo rero ni nayo mpamvu nyamukuru nifuje ko naganira namwe, nagaragaza impungenge wenda mfite n'ikibazo. Mu by'ukuri ibyo bibazo ni n'ubuzima, kwigengesera, kumva ko ufite ubwoba, nibyo duhoramo. Tubihoramo cyane. Urumva niba nari mfite umuntu twabanaga bakaba baramutwaye, nkaba mfite papa wanjye ufunze, mushiki wanjye nawe nkaba ntazi aho ari, urumva ni ikibazo. Nkanjye wenda ndi mukuru ariko mfite barumuna banjye, nubwo nanjye kubyakira nabishoboye, na barumuna banjye ntibashobora kwiyakira. Na mama wacu kumva ko wenda gukora bishobora kutatworohera, wenda na sosiyete bitewe n'ibyo baba bagaragaza cyane, sosiyete ikabona ko wenda turi abantu, ikagira ukundi kuntu itubona ariko atari ko turi, bitewe n'ibyo baba babagaragariza. Bivuga ko isura yanyu yangijwe, abantu bashobora kubakeka uko mutari? Biraba cyane kubera ko ahantu dutuye inshuti ntabwo ushobora kugira inshuti. Hari abana benshi twakuze turi inshuti, ari inshuti zanjye, ariko ukumva umwana umubyeyi we akamubwira ati ntuzongere kuvugana n'uriya. Biraba cyane rwose. Nanjye ubwanjye sinakuvuza ko umuntu dutuye hamwe yaba inshuti yanjye iyo mushakira amahoro, kuko n'ubundi turi inshuti bakamubaza ibintu byinshi. Barahari b'inshuti zanjye tuvugana, bo ubona barabirenze, kuko niyo tuvugana bo barabizi, nabo njya mbibabwira ese ko tuvugana hari ibintu bibi ndababwira, hari ibintu mbabwira n'ibiki, ntituganira bisanzwe. None se ko wumva ufite ikibazo cy'uko abo mwabyirukanye, abo muturanye bagufata bakwishisha, abandi bana bafite ababyeyi babo cyangwa abantu bo mu miryango yabo bafungiye politike, hari abo mujya muganira, hari abo muziranye ngo umenye niba ibibazo ufite nabo babifite? Abenshi ntabwo tuvugana, kuko wenda uba usanga twihugiyeho muri ibyo bibazo nyine tuba turimo, ariko nagize amahirwe yo guhura n'umwe kandi duhurira ku ishuri. We twebwe njya ntekereza ko iwacu impamvu twashoboye wenda kwiyakira, iwacu turi abana benshi, turavugana, turaseka, nta kibazo. We kubera natekerezaga ko iwabo ari bake, ko ariyo mpamvu ntiyashoboraga kuvuga, ntiyasekaga, ntiyagira gute, gusa naramuzanye. Nawe afite abe bafunzwe? Papa wafunganwe na papa wanjye. Bafatiwe rimwe? Bafatiwe rimwe. Muri abandi 11? Muri abandi 11. Tuba hamwe, ariko we wabonaga koko ari umuntu wihebye cyane. Nubwo nanjye barumuna banjye hari igihe aba yicaye ku ishuri akarira, bakamucyura ati taha, akaza akabitubwira ati narize, wenda hari uwo mfite muto w'umuhererezi utazi papa, ntabwo bigeze babana, kuko bamutwaye ari akana amaze amezi 5. Hari n'undi we yari azi papa, ari we navuga ko ndi bucura, we nyine niwe byakunze kugiraho ingaruka cyane. Uwo mutoya we ntabwo bimugiraho ingaruka, ariko muri rusange twese bitugiraho ingaruka. Icyo rero ni nacyo nari naratekerejeho, ndavuga uti se ko hari ubuzima tunyuramo, wenda tukaba icyo nakwita victime y'ibyo tutazi, wenda nkazira ko papa afungiye ibyaha bya politiki, rubanda sosiyete ikamfata gutya, nkaba ntashobora kugira inshuti, wenda ngo tubane gutya, dushobora no gutekereza ati reka dukore umushinga uzatubesheho, handi icyo turatekereza cyose batubona turi kuvugana barahita ababyeyi we wenda cyangwa abandi bantu bakabwira ababyeyi be ati yatangiye kuvugana n'umwana wo kwa kanaka. Bituma ntekereza uti se nta bandi twaba duhuje ibibazo bahari, duhuje ibibazo nabo. babaye victime ku bintu batazi. Nyuma yo gutekereza ndavuga se ni ubuhe buryo bwampuza n'abo nabo duhure tuganire kuri ibyo bibazo duhura nabyo, uwo ubirimo wese yumve ko atari wenyine, yumve ko hari abandi bana bafite nabo ibyo bibazo, bahuye n'ibyo bibazo bo batagizemo uruhare, twumve ko twabana tukaganira tugakora icyitwa nk'umuryango nyine. Bikabarinda kwigunga mbese. Bikabarinda kwigunga kuko hari ababa barashoboye kwiyakira, hari n'abatarashobora kwiyakira. Ubuse uwo muryango wafatwa ute? Nta bawita nk'umuryango wa politiki cyangwa se umutwe nanone bya bindi baregwa ngo abantu bakoze umutwe utemewe n'amategeko? Oya, ibyo ntaho byaba bihuriye. Politiki ni ingaruka za politiki nyine. Icyo politiki yabyaye ni uko ababyeyi bacu bafunze. None se ntimwaba mugiye kwinjira muri politiki kandi wumva n'ababyeyi banyu yarabateje ibibazo? Oya, politiki akenshi muri uwo muryango impamvu uzamo wenda iri kuzamo ni uko nshaka kugira ngo nsobanure uwo muryango. Nyuma yo kuwusobanura ndumva politiki itazagarukamo kuko politiki niyo fondasiyo yabyo. Sobanura neza. Ni ukuvuga ngo politiki niyo yatumye ababyeyi bacu bafungwa. Politiki, gufungwa kw'ababyeyi bacu, ibikorwa bya politiki nibyo byatumye ababyeyi bacu bafungwa. Gufungwa kw'ababyeyi bacu bitugiraho ingaruka, nibyo byatumye twigunga cyangwa wenda sosiyete yo hanze igira ukundi kuntu idufata. Icyo rero nicyo cyatumye mvuga ati noneho twebwe abo bana ni gute nyine twakwiremamo icyizere, kumva kwiremamo icyizere tukaganira twumva ko hari ibyo dushoboye, ko hari n'ibyo twakora tukibohora nyine, ukumva ko nubwo byabaye wowe nta ruhare ubifitemo. Ibyo nibyo natekerejeho, ntatekereje no kuri twebwe gusa, ntekereza no ku bandi bana b'impunzi. Kuko ni b'impunzi ugasanga wenda umwana ni impunzi, iwabo barahunze, umwana akurira mu buhungiro, ariko uwo mwana aravuga ati iwacu mu Rwanda hameze gute? Se nahagera gute? Wenda akaba afite n'ikibazo cy'uko yahagera agahura n'ikibazo. Se abana b'iwacu mu Rwanda batekereza gute? Baganira gute? Babayeho gute? Ntekereza ko twebwe abo bantu bose b'abo bana twabaye victime ku bw'impamvu za politiki, twakora ikintu gisa naho ari umuryango, twe tukazajya tuganira, wenda abo ngabo bakuze ari impunzi tukaganira bakatubwira ati twakuze gutya, ubuzima bumeze gutya, natwe twababwira uti mwaganira musinzirana mukabwira muti tukababwira tuti natwe tumeze gutya, tuba dutekereza ibi ngibi byaduteza imbere. None mwaganira muzinzira mwaganirira he? Inzira twaganiriramo ni uburyo bwinshi, kuko ashobora gukora ikiganiro we ubwe ku giti cye, akavuga nyine akavuga inzira ye y'urugendo yanyuzemo, gukura ari impunzi byagiye gutya n'iki. Noneho iyo nzira ye, ubwo buryo yaganiye, ukuntu yashatse kugaragaza amateka ye, akabikora mu buryo bw'amashusho. Ubwo buryo bw'amashusho tukabushyira kuri channel nashinze na bukajyaho, noneho n'ababandi bana bose bahuye n'icyo kibazo bakakurikira ati kumbe hari n'abandi babayeho gutya banyuze muri ibi n'ibi, ariko nyuma aza kugenda gutya. Numvaga ari igitekerezo, none na channel wamaze kuyishinga? Channel narayishinze. Wayise ute? Nayise Together as One Family. Ariko wenda ni Together as One Family, ariko nanditse F&M. Family nayigize F&M. F&M niko nayise, kuko nyine n'abo bantu nyine Together as One Family, nyine twumve ko turi umuryango nyine. Wenda icyo kiganiro yakoze tukagishiraho, avuga inzira uko abayeho nuko wenda sosiyete imufata, noneho n'undi wese waba wagize icyo yashaka kuganiriza abandi bikagenda gutyo, kugira ngo ukumva ari cyo bizafasha. Ari iki icyo bizadufasha? Uvuga ngo burya hari ukuntu uhura n'ibibazo n'icyo bita isolation, sinzi wenda niba ari isolation, ahantu abantu bahura bakaganirira ku bibazo bafite. Hari ukuntu uba wumva ko ari wowe muntu ufite ikibazo gikomeye cyane kurusha abandi, ariko wenda ukaba wahura n'undi akakubwira ati ibyo bibazo Nanjye ibi n'ibi nanyuze muri ibi n'ibi. Noneho wowe ugatangira kumva ko ahubwo bya bibazo byawe ufite hari abandi bafite ibirenze ibyo ngibyo, cyangwa se hari abandi babinyuzemo bakakubwira ati ariko nubwo twabinyuzemo gutya, tubinyuramo gutya, bitubera inzira nziza, wenda tubinyuramo mu buryo bwiza, bituma tutagira nyine tudahura n'ibibazo, turakura tuba abantu bazima kandi bafite ibyo bakora n'ibyo bigejejeho. Ibyo wagiye uvuga kenshi, wagiye ubivuga muri rusange, uvuga uti abana bafite ababyeyi babo bafunzwe, nubwo wongera ngo icyaha ni gatozi, ariko se abenshi bafunzwe bafungiye iki uretse ibyaha bya politiki? Cyangwa hari ibyaha bya politiki bivuzeho, abandi bafite ababyeyi bafunzwe basa n'abigunze, ni abafite abafungiwe ibihe n'ibihe? Hari abana nanone bafite ababyeyi bafungiwe ibyaha bya jenoside, yuko wenda bakoze jenoside, hakaba hari n'abandi cyangwa se banakekwaho jenoside, hakaba hari n'abandi bana b'impunzi ariko ababyeyi babo bakaba barahunze kubera ko bakekwaho ibyaha bya jenoside. Noneho abo bana bakaba bitwa, hakaba hari urubyiruko abahunze bo nta nubwo ari ibyaha bya jenoside gusa bakekwaho, harimo n'abakekwaho n'ibindi binyuranye, bavuga ngo bakoreye igihugu. Nyine ibyo byaha byose baba barakoze, ariko bakaba uyu munsi abana babo, umwana wabo ugize uti wenda yigaragaze turiya ni umwana w'interahamwe, umwana uvuze wenda ngo avuge wenda ibi n'ibi, ni ikigarasha, ni igipingi, ayo mazina nyine bagenda babita, n'abo ngabo nifuje ko twaganira. Ese kuba witwa interahamwe kandi utariyo, utarigeze unayumva n'imikorere yayo, wenda bikaba ari uko papa wawe hari ibyaha ashinjwa cyangwa akekwaho, wowe ubifata gute? Ubyakira gute ko bakwita ko uri interahamwe, uri igipingi, uri umwana w'interahamwe, ubyakira gute? Wowe ufite imyaka ingahe ngubu? Ubwo mfite imyaka 23. Bivuga ko na jenoside yabaye utaravuka. Wavutse 98? Navutse 99. 99. Urumva nk'uko bivuga, iyo umwana yiswe cyo kubinatanazi atanabonye byanabaye hadahari ataravuka, aba ahohotewe. Guhohoterwa kuko burya umuntu yagakwiye kubazwa ibyo yabonye, cyangwa se kuko ntabwo wabwira umwana muto ngo ni interahamwe, wenda umwana tungana urubyiruko tungana, ukamwita interahamwe ataravukiye mu gihugu. Wenda njye narahavukiye ntabwo sinigeze nzibona, kugeza na n'uyu munsi sindahura n'umuntu ngo numve ngo yari interahamwe nguyu, ntabwo wenda numva abo babivugaho, ariko sindahura n'uwo babivuga. Noneho bikagereka ko ari umwana wenda uri hanze, wavukiye hanze, utazi mu Rwanda, bakabimwita, numva ari ikibazo. N'abo ngabo rero muri urwo rwego numva ko twaganira, se mubyakira gute? Urakoze cyane Johnson. Nibutse mwese mwateze amatwi mwakurikiye Plus TV News ko twaganiriye na Johnson, akaba afite umubyeyi we wafunzwe azira kuba umunyamuryango w'ishyaka FDU Inkingi, hashize imyaka 5 afunzwe, ndetse akagira n'undi w'umuryango nanone wafunzwe umwaka ushize wa 2021, we akaba yari muri Dalfa Umurinzi, ni umwe mu bafungiwe gusoma igitabo. Mu gusoza ubutumwa abaguteze amatwi bose, baba ngaho musangiye ibibazo, musangiye ubwo buzima, cyangwa se undi munyarwanda uteze amatwi, yaba uri mu gihugu imbere cyangwa hanze yacyo, n'undi wese wumva ikinyarwanda ni ubuhe? Ikintu navuga, ubutumwa natanga, ntitukajye twishinja amakosa. Mu Rwanda baravuga ngo icyaha ni gatozi. Niba umubyeyi yarakoze icyaha, si ngombwa ko n'umwana yitwa umunyabyaha, kuko icyo umwana nta ruhare aba yarabigizemo. Icyo navuga rero, abo bana bose bumva ko babaye victime ku bintu batazi, numva ko mwaza tukishyira hamwe, tugakora umuryango, tukaganira, tugahumuriza abo bandi bana batoya, kuko harimo abashoboye kwiyakira bakuru bacu, nubwo nakunze kuvuga abana, hari abanyuze muri izo nzira bakuru, nabo bakagira inama batugira, tukava muri ubwo bwigunge kandi tukaganira, twumva ko dushoboye, dufite icyo gukora, dufite icyo twakora cyagirira igihugu akamaro, nubwo ababyeyi bacu hari ibyo wenda bashinjwa ko bakoze. Turagushimiye cyane, turagushimira wakoze, kandi amahirwe masa muri urwo rugendo watangiye. Murakoze cyane. Ngayo nguko, nk'uko rero mwabyumviye, Johnson byose yabisobanuye. Ku iriburiro ry'uru rubuga rwe rwa interineti Together as One Family hagaragara amagambo agira ati: "Together as One Family ni YouTube channel izajya ikurikirana ubuzima bw'inzirakarengane za politiki mu Rwanda, by'umwihariko urubyiruko. Amateka mabi y'igihugu cyanyuzemo yatumye habaho ibice bitandukanye mu Rwanda. Ibice mvuga ni uko usanga hari urubyiruko ruhabwa umwanya kandi rukanumvwa cyane, rukagira amahirwe menshi yo kugira icyo rukora, mu gihe hari ikindi gice cy'urubyiruko usanga kidahabwa bene ayo mahirwe." Mbibutse ko tukiri gusoma ibyanditse kuri Together as One Family, urubuga rwa Johnson rufite izi mpamvu yabasobanuriye mu kiganiro cyose. Arakomeza avuga kandi ko hari n'impunzi nk'urubyiruko rwavukiye mu buhungiro kuko ababyeyi babo bahunze kubw'impamvu za politiki, ariko urwo rubyiruko rukaba rutabona umwanya wo kugaragaza icyo batekereza n'icyo bifuza kumarira igihugu cyabo. Asoza agira ati: "Together as One Family bazaha umwanya abo bose bumva ko ari victims, kuko nta ruhare na rumwe baba baragize muri ibyo bikorwa." Akongera atanga umurongo yagaragaraho yabonekaho agira ati: "Ukeneye kubaha ibitekerezo yabandikira kuri WhatsApp 0780457357."